Impamvu eshanu udakwiriye kuryamana n'umusore mukundana. Impamvu ya mbere: iyo umusore akunze umukobwa ashiturwa n'ubwiza, imico myiza n'ibindi byiza bimuranga. Ariko hari ikindi cy'ingenzi aba afitiye amatsiko. Ahora yibaza uko byagenda baramutse baryamanye. Uko guhorana amatsiko bihora bimugurumanamo, bigatuma ahora ategerezanyije amatsiko n'amashyushyu igihe n'umunsi bazahuza imibiri. Umusore iyo amaze kukubona uko uteye, agaciro yaguhaga karagabanuka. Iyo rero muryamanye mutararushinga, ya matsiko no kumva kwifuje cyane birayoyoka. Icyari kimuraje ishinga aba yakibonye, nta kindi kiba kikimuteye amatsiko no kukugirira ubwuzu bwinshi. Byarimba akaguhindura igikoresho cyo kujya yimara ipfa, ejo ukazumva ngo yishakiye undi mukobwa. Icya kabiri: iyo uryamanye n'umusore mukundana ariko mutarabana, agufata nk'umuntu woroshye kandi ufite agaciro gake. Umusore ashobora gukoresha amayeri menshi ngo muryamane, akakumvisha ko ari bwo azamenya ko umukunda n'ibindi binyoma byinshi, ariko umunsi wamuhaye ku ibanga rya gikobwa nibwo uzabona neza ko agaciro yaguhaga kagabanutse, byarimba ndetse urukundo rwanyu rukanarangirira aho ngaho. Icya gatatu: niba ushaka kubaka umubano ukomeye hagati yawe n'umusore mukundana, icyiza ni uko mwashingira ku rukundo kuruta uko ushingira ku mibonano mpuzabitsina. Iyo umubano wanyu ushingiye ku guhuza ibitsina nturamba, icyaza cyose cyawuhungabanya. Banza umumenye birambuye, mugirane ibihe byiza, mufatanye muri byinshi n'ibindi bikorwa by'urukundo. Imibonano mpuzabitsina izaza ari igice gishimangira urukundo rwanyu mu gihe cyabyo. Icya kane: iyo uryamanye n'umusore mukundana hanyuma mugatandukana, usigarana igikomere kinini ku mutima. Uhora wishinja kutamenya gufata icyemezo, kuba yaragufashe nk'igikoresho cye cyo kwishimisha. Bishobora kukugiraho ingaruka mu rukundo rwawe rw'ahazaza, ukumva uzinutswe abasore kandi ari wowe wabyiteye. Kuryamana n'umusore mugahita mutandukana bitera igikomere. Icya gatanu: mu ngaruka nyinshi zo kwihutira kuryamana n'umusore mukundana harimo no kwandura sida. Nubwo mukundana, ntuzi uko ubuzima bwe buhagaze ku buryo wamwizera 100%. Ugiye kumbwira uti tuzajya dukoresha agakingirizo. Yego simbyanze, ariko muzakoresha agakingirizo se inshuro zingahe? Muzashiduka mwarabaye nk'umugabo n'umugore. Turetse n'ibyo se, nta bagenzi bawe urabona batwaye inda bazitewe n'abasore bari inshuti zabo bakabihakana? Gukora nk'ibyo abandi bakora cyangwa kutamenya gufata icyemezo n'umurongo ngenderwaho bishobora kukubyarira ingaruka nyinshi kandi mbi. Niba kandi ugiye kubikora, banza utekereze unapime ku munzani ingaruka mbi ushobora guhuriramo nazo. Mubigejejweho na Bangambiki Habyarimana, bangambiki.com.